Hakusha ubundi ko buri munsi uhora ubyuka ujya ku ishuri, ni iki wungutse? Eh? Ngo iki? Hari byinshi nungutse cyane. Harajya kwiga sinarenze yuko rimwe guteranya rimwe ari kabiri, kandi sinarinzi ko kuba ngusobanuza ngo unsobanurire ntusobanurire ari uko wambara uyu mwanya, ahubwo naje kumenya ko nawe ntabyo uba uzi, uri umuswa. Ese ndakubeshyera? Ubundi waki bwana we, ubwenge barabudashye sha, ubundi uruwahe? Nuko musigaye abana bo mubahuka ba so sha, nagucapa witonde. Ako pa nkubaze, ikibwana kivuka kuki? Se w'ikibwana aba yitwa gute? Mbwira. Se w'ikibwana sha, se w'ikibwana aba ari imbwa, kuko ikibwana ni icyana cy'imbwa, kandi imbwa ipfa ari imbwa. Umva sha, se w'ikibwana ni imbwa. Ase mama, ese pa ko wanyise ikibwana ukaba ari wowe papa umbyara, ubwo wowe oya nako ndi ikibwana, ubwo bivuze ngo mvuka ku mbwa. Ewe siko najyaga mbura impamvu mbura ubwenge mu ishuri, n'ubundi nta kibwana cyatekereza, wagira ubwenge gute se uri ikibwana? Ahubwo bivuze yuko ubwo ni ikintu kiri imbwa ubu, kikiri ikibwana ntabwo cyari gifite. Pa urabyumva ute? Wanjijiwe shisha, umuntu uzaba umugabo bigenze gute? Pa urabizi ntabwo nshaka kuba umugabo, guma wibere umugabo wenyine ntabyo ushaka. Bana bajye bamuroho ngo minerivare, nyir'inzu ngo ukwezi kwashize, umugore byo guhaha ntabyo, oya nshaka kwigumira ndi umwana, bampa school fees, nkarya, papa anzanira amashokora, mama akanyarurira akanjaburira, byo kuba umugabo ntabyo nshaka. Guma uri umugabo ubyigumanire, ntabyo nshaka pa, niko kuri kandi ni ukuri njye nshaka kuguma ndi umwana, iby'ubugabo ntabyo nshaka, ntabyanze. We ahubwo sinakurenganya ubu bujiji ufite, ngiye kubukura mu basogokuruza bawe, na nyoko umuzana nabonaga ari ikigoryi pe, nkeka nawe ariho ubugoryi ubukura, kuko iwacu nta bigoryi bihaba bingana gutyo. Ndumva ngifite byinshi byo gukora, ngaho senga tujye kuryama twiragize Imana, ibindi ni ah'ejo. Uranyumva sha? Mana yanjye, Mana ishobora byose, ndakwiragije ukomeze kumba hafi, ndagushima ko uyu munsi wankuye kuri zeru ukanshyira kuri atatu, byose ni ku bwawe mwami wanjye, n'ibitaraza uzabikora. Ndakwinginze, ndagutakambiye, ufashe papa akire ku ndwara yo kunyara ku buriri, kuko iyo banitse bavuga ko ari njye uba wabinyayeho kandi ndengana, kandi ukomeze kumuba hafi, ubugoryi afite burangirane n'uyu mwaka, akomeze gukora ibikunogeye, ibi byose mbigusabye mu izina ryawe mwami wacu, amena.